Ni ikiganiro uba ukwiye kumva kuva gitangiye kugeza kirangije. Icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe. Twagiye. Derek, uno mubiri dufite ni umubiri uri aho nyine w'igishushushungwa, anytime wagenda. Ese ni iki kintu wabwira abantu biratana uno mubiri? Ese ukeka ko uwo mubiri n'amaraso man ufite ari ibyawe, bro? Ese ukeka ko uwo mwuka uhumeka ari uwawe man, ku buryo ufite gukandagira buri muntu? Harya ngo ntabwo muzahinduka? Sha, muzahinduka pe, kubera yuko erega nawe uzapfa. None se Derek, uri umwe mu basitari tuzi bamamaye mu bintu bigoranye, bavuye ahantu kure. Ese ubu ntabwo ujya wicara ngo ushimire Imana? Ese Imana yamvanye hariya, ukeka ko ntayibagirwa? Erega ndanabizi yuko atari imbaraga zawe zamvanye hariya, hano ubwo ari izanjye, ni Imana. Still Derek, ubuzima wabayemo iyo ubwibutse, ese amarangamutima yawe ubu ubasha kuyakontorora, uyafata gute? Amarangamutima yanjye kuyakontorora birangora, birangora, biramvuna cyane, kubera yuko nzi neza man, nzi neza umubabaro, agahinda, imbaraga nke ubuzima bukwikupiraho mu masegonda 2, 2, 2. None se Derek, kuki mu biganiro byawe bitandukanye ukunda kuvuga mu ku bana bo ku muhanda? Ni ukubera iki ukunda kubaganiraho cyane? Erega ntukumve mvuga bariya bana bo mu muhanda man. I was nzi agahinda baba bafite man, nzi umubabaro baba bafite man, hahandi ubaho mu buzima uvuga ngo basi basi, icyanyica man n'ababaye nkava ku isi. Erega ntabwo tuzi urushinge rw'isi ngo rwikaraga gute. None se Derek, ni iki kintu wabwira bano bantu bahora bidogadoga hano kuri ino mihanda, bababaza abantu bumva ko nyine bafashe ino si? Ni iki kintu wababwira? Biguma gutera agahinda abantu man. Niyo mpamvu nizera yuko iyi si izahinduka, nawe ubabare wumve ukuntu bimeze, ariko ibyo simbikwifurije, ahubwo nakifuje yuko uba umuntu mwiza man, ufatirwaho icyitegererezo n'abantu. Gusa ndabizi ko wowe ubibona man, hari ikintu ubwawe mu mutima wawe wakora cyiza basi uyu munsi. None se Derek, akandi kabazo k'amatsiko: hano hanze hari abakobwa bafite agahinda kenshi bagiye baterwa na bano bajama, bagenda banicuza impamvu batumye bamenyana nabo. Wowe nta kintu babivugaho bitewe n'uko hano hanze ubibona? Ntugatume umuntu yicuza ikintu cyatumye amenyana nawe. Nugira amahirwe muri buno buzima ukabona umuntu wakira uko uri, wa muntu ugufata ukuboko akaguha urukundo rwa nyarwo rutari ibinyoma, akaguha urukundo rurenze n'urw'umubyeyi wawe yaguhaye, uwo muntu ujye umufata neza, ntugatume agucika cyangwa se ngo utakaze ayo mahirwe. None se Derek, hano hanze zino nkundo z'abasitari, bano ba Mickey, ba Regis, bano ba Jackie, turimo turagenda tubona inkundo zabo zirimo ziragenda zisubira hasi. Umuntu wakwizeye akaguha umutima we, turimo turabona bagenda basubiranamo. So we nta kintu wabivugaho bitewe n'ukuntu uri kubibona? Hirwe. Ntukajye ugambanira umutima w'umuntu wakwizeye, kubera yuko uyu mutima wacu mubona dufite ubamo urukundo rwinshi, ukabamo n'urwango rwinshi. Niyo mpamvu njya nkunda kubabwira ngo ntukihomeke umuntu utagushaka, oya. Maybe. None so Derek, gira ikintu ubwira bano bantu banga gukunda umuntu umukunda, ngo maybe uriya ngo ntabwo turi mu cyiciro kimwe, ngo ari hasi, ngo maybe njye nshaka uriya. Nta kintu wababwira bano bantu barimo baragenda bihemura umuntu umukunda tu, akumva ko ashaka uriya kandi nawe atamukunda? Hari abantu Imana yaturemeye, kandi abo bantu barahari bemera kukwakira uko uri. Ikibi cyacu ni uko abo bantu ntabwo tuba dushaka kubarebesha amaso yacu, ahubwo turashaka kureba ba bandi bari hejuru. Ariko sometime umuntu mwiza ukurikira ngo usize wa wundi uguha ibye byose, umutima we, buri kimwe cyose, nzi neza yuko uwo muntu sometime azaguhinduka ukicuza. Abo nibo batuma murara murira amajoro yose. None se Derek, muri uru rugendo ntabwo ujya uburamo abantu baguca intege? So none nk'abantu baguca intege kuko. Akakubwira ati: "Bino bintu byawe birasebetse, nta gahunda bifite." Ni ikintu wababwira muri runo rugendo rwawe? Ntekereza ko ngenda gukora cyane ibintu byanjye, ukabipinga, ukabigaya, ukavuga ngo ibi bintu birasebetse, ibintu bimeze bitya. Gusa mu myaka 10 iri imbere cyangwa mu myaka 5 iri imbere, ninjye musitari w'iki gihugu muzaba mufite. Maybe, ntawamenya. Kandi icyo gihe wowe uzaba ukiri kuri za mega zawe z'100, ukiza muri comment ukavuga ibintu biri nonsense. Kandi icyo gihe mufata mukavuga nabi umuntu, man, ntabwo uramenya yuko ari byo binyongerera imbaraga mu buzima. None se Derek, tuzi ko abasitari benshi bahuza bino bintu byabo bya social media n'utundi tuzi dutandukanye. None se wowe wibanda kuri bino bintu bya social media gusa, cyangwa hari n'akandi kazi ukora ku rundi ruhande? Uyu munsi mba ndi muri ibi, ejo ndi muri ibi, kugira ngo ndebe byibura ni igiki nafatishamo. Buriya kubaho nta n'igiceri cy'100 ufite mu mufuka, ntekereza yuko ushatse wanakiyambura ipeti ry'ubumuntu, ushatse wanakiyambura izina ry'ubumuntu, kubera yuko nawe ubwawe ubyumva neza yuko ikibazo gikomeye cyane. Amafaranga nibwo buzima turi gushaka, kugira ngo ejo tutazitwa imbobo, tutazitwa abajura, tutazitwa ibi n'ibi, cyangwa byibura natwe twitwa abantu bazima. So none Derek, ni iki kintu wabwira bano bantu baza bakwigiraho inshuti, ngo wowe uri inshuti yanjye, ndakwemera, kandi nyine ari abantu bari kukuryarya, nta bushuti bagufitiye? Ni iki kintu wababwira? Nyamara reka mbabwire, man, kimwe cyo mu kuri kuba guhari ni uko nta bucuti bwanyu tu. Sinzi impamvu ijambo "keep going" ribabangamira kurivuga, bisigaye bigoranye cyane. Ubwabyo kuba hano ku isi ni ikiguzi cy'ubuzima bwawe ugomba gutanga, ni amaraso yawe, ni imbaraga zawe, ni ugukora utikoresheje, ku buryo ujya kubona na ya mafaranga, man, washaje, ntacyo akikumariye, mukanarenzaho abantu mukavuga, ukagenda hari ukagura megabytes zawe z'100, ukaza kuri TikTok uje kugira ngo ukomantinge nabi nyine. Kandi ntabwo uzi nyiri iyo video ugiye gukomantinga nabi, ajya kuyikora yayikoranye n'umutima we wese. None se Derek, hano hanze hari abantu bafata Kero, bagafata Nyaxo, bagafata bano ba Kapitani Kibonke, bano ba Samusure, bano bantu nyine twari tuzi bari bakomeye muri sinema ya kera, bakabashyira hamwe nyine, bakavuga ati: "Bano ni abantu bazimye, bano babaye ibyonazi." Niyo ikintu wabavugaho? Njya ntekereza ko akebo ugereramo mugenzi wawe ntawe ejo ari kuzagererwamo. Iyo ngiye gukora ikintu, ntabwo ngendera kuri mwebwe, kubera yuko, man, n'umubyeyi wambyaye yaramfashe, arambwira ati: "Mwana wanjye, ndakubyaye, ugize ubwenge, ndakurekuye, genda wihigire ubuzima." Rero we wikumva yuko umuntu ari hano kugira ngo akore ibintu ushaka, bro. Abantu basigaye bacika intege kubera bra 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 zanyu. None se Derek, abantu benshi bagenda bavuga kuri ino hit yawe umenyekanye mu gihe gitoya, nyine abantu ntabwo bari kugenda babyumva. Wowe ni iki kintu wababwira? Uyu munsi ni njyewe, ariko ejo ni wowe tu. Ngerageza gukora uko nshoboye ngo ndebe ko nagera kure, man, ariko wowe ukaguma ukansubiza hasi. Gusa ndabizi ko umunsi uzaba umwe, man, nkagutungura. Derek, buri muntu wese agira ikintu yizera kandi nyine yumva ko aricyo cya nyacyo. None wowe mu myizerere yawe, ni iki kintu waba wizera? Mu myizerere yanjye, njya ntekereza yuko kimwe mu bintu ukorera mugenzi wawe bizahindukira bikakubaho kandi. Derek, njye umushimire wakoze kuba wemeye kuza gukorana natwe kino kiganiro. Nta kintu wabwira abafana bawe turimo turasoza? Okay, bye. This is Derek again. Reka mubwire, komeza ugire ibihe byiza kandi ndabakunda mwese, man. Yeah.